Yes, ndabasuhuje inshuti bakunzi bacu mudemo kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro tugenda tukugezaho uko bukeye n'uko bwije. Nizere ko umeze neza cyane aho uri hagiye hatandukanye mu mpande z'igihugu zigiye zitandukanye. Ngarutse kuri aya makuru agezweho mu makuru y'imikino cyangwa se muri siporo muri rusange. Ibyishimo byinshi ku Banyabutare, ndavuga Mukura Victory Sport ije gutsinda Rayon Sport hariya kuri Stade Amahoro, aho Rayon Sport yari yayakiriye mu mukino wa shampiyona. Yes, nk'uko mukomeje kubyumva ku maradiyo agiye atandukanye ndetse n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye biri kwandika iyi nkuru igezweho kuri uyu mugoroba muri shampiyona cyangwa se muri Rwanda Premier League. Rayon Sport ije gutakaza amanota 3 mu buryo butumvikanyweho n'abafana. Bamwe bati Rayon Sport yarateguye mu bafana mu kwitabira umukino, ariko yibagirwa gutegura mu kibuga. Ingingo iragira iti: Rayon Sport yaje gutegura mu kuzuza stade, ariko yibagirwa gutegura mu kibuga, dore ko Mukura ibateye igitego 1-0. Ubwo aka kanya tuvugana, Rayon Sport amahirwe y'igikombe itangiye kugenda iyatakaza, dore ko ejo ikipe ya APR FC mukeba wayo niza gutsinda ikipe ya Vision, yo iraza gusigamo inota 1 gusa. Urumva ko byanga byakunda shampiyona ibaye akasamutwe, bigiye gukomeza guhangana umunota ku munota, cyangwa se sinzi, aka kanya ntabwo turamenya ushobora kuba yatwara igikombe. Rayon Sport bari guserebura ko bashobora kuba basigaje imikino 8 ngo babashe kuba batwara igikombe, ariko aka kanya amahirwe akomeje kugenda ayoyoka nyuma y'uko batakaje umukino hagati ya Mukura ndetse na Rayon Sport. Mbibutsa ko ikipe ya Rayon Sport yo yari yakiriye muri uyu mukino, aka kanya ikaba itakaje umukino, ibintu bibabaje abakunzi ba Rayon Sport bagiye batandukanye. Abafana bari kuvuga amagambo menshi cyane, basaze basizoye, ntago babyumva kimwe n'abakinnyi ndetse n'ubuyobozi buyobora ikipe ya Rayon Sport. Mukura mu byishimo byinshi, dore ko ubu bagiye kwiyakira hariya kuri star cyangwa se kuri hoteli imeze neza cyane hariya mu mujyi wa Kigali, bagiye kuba baganira ndetse babaha na prime yabo bameze neza, dore ko bayikubye inshuro 5. Ngayo nguko rero amakuru araye muri siporo. Njye mwari kumwe ibisanzwe na Pacifique, ugenda ubagezaho breaking news ziba zigiye zitandukanye hano iwacu Rwanda. Ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ibarinde. Ciao ciao.